Dutangiye agafilime kacu k'umugore uba urimo urirukanka ufite inda ikuze koko uko bigaragara, hari umugabo kuri moto uri kumwirukankaho, uwo mukobwa bamwita Eva, nuko akaza yirukanka cyane ari kurira cyane bikomeye. Tega amatwi ukurikirana agafilime kacu uraza kwigiramo ibintu byinshi cyane. Ese biraza kugenda gute? Aba arimo arirukanka Eva, nuko umugabo akamwiruka avuga ati ningufata ndaza kukwica rwose kandi nta hantu uri buncikire ko ndi kugenda kuri moto. Ako kanya Eva akomeza kuza yirukanka, ako kanya inda ye igatangira kumurya, noneho igatangira kuvamo, nuko akavuga oya ntabwo bishoboka. Nuko Eva agashaka ahantu ajya kwitsimba, ahantu yihisha ko inda ye iri kumurya noneho cyane, ubona ko rwose byarangiye iri kuvamo. Nuko akarira cyane, inda iri kumurya cyane. Nuko wa mumotari, wa mugabo wari umukurikiye akavuga ati noneho agiye hehe? Ako kanya akumva ko yari ahageze, Eva akahita yipfuka ku munwa kugira ngo batamwumva. Ese biraza kugenda gute? Kurikira agafilime kacu uraza kwigiramo ibintu byinshi cyane. Ese ubundi biraza kugenda gute? Tega amatwi ukurikira agafilime kacu. Nuko wa mugabo aravuga ati uri hehe? Umugabo amwita Olivier ati wowe ntabwo ushobora kunyicira ubukwe ngiye gukora, uwo mwana tugomba kumwica ukasigara aho ngaho, nawe nkakwica niba bibaye ngombwa. Nuko ako kanya Olivier aza yegera aho hantu hari Eva. Ese aramubona? Reka turebe. Nuko akomeza kuhegera ahantu agafata amakoma, ahantu hari amakoma yajya kure agasanga ntawe uhari, ariko kuko si uko aba adahari ahubwo bahita bamuhamagara. Kitavuga ati amasaha ari kuncika kandi mfite kujya gukora ubukwe, sinshaka ko uyu mwana biza kumenyekana ko ari uwanjye kandi mfite gukora ubukwe. Nuko Eva akomeza kumirwa avuga ati ese ibi ni ibiki noneho biri kumbaho? Uyu mwana wanjye sinshobora kumuhomba. Ako kanya koko Eva indi ikomeza kumurya cyane, ikomeza kumurya ariko akihangana, agapfuka umunwa akavuga ati rwose mfasha. Ako kanya Olivier akavuga ati mu minota mike ndaje rwose. Ubona ko Olivier yambaye ikoti agiye gukora ubukwe. Ako kanya waba afite undi mugore agiye gukorera ubukwe, ariko ikintu aba ashaka ni ukubanza akica uwo mugore uba waramubyariye umwana. Ntabwo aba ashaka yuko ubukwe bwiwe buza gupfa kubera umwana wiwe uba ugiye kuvuka. Akahita yatsa moto akigendera. Nuko Eva akarira akavuga ati noneho ibi ni ibiki? Ibibazo byose bimpuriyeho. Agakomeza kurira cyane, ubona ko umwana rwose inda iri kumurya cyane, inda igeze habi rwose. Ese biraza kugenda gute? Eva akomeza kabisa kurira. Ese biraza kugenda gute? Tega amatwi ukurikira agafilime kacu, ntabwo ibyacu bitinda. Ako kanya Eva yahise abyara. Akimara kubyara areba umwana, abona n'umwana mwiza nawe uko ubibona, gusa yamubyariye ahantu mu ishyamba mu bihuru. Ese biraza kugenda gute? Ako kanya Eva ubona ko rwose yababaye, atarakira neza, ari kurira. Nuko bagahita tugarura ku rundi ruhande haba hari umukobwa ubona ko rwose yikozeho, yisize ndetse yambaye n'imyenda y'abageni, ari mu modoka ari kugenda. Nuko yareba muri esanse akavuga ati amasaha ari kuncika kandi ndashaka kwihuta, ndashaka kugera ku bukwe kare. Ako kanya Eva ahita aturuka ahandi yari yihishe, ndetse n'umwana yamushyize mu gikoma. Akaza yegera ku modoka avuga ati mwampaye lift, gusa imodoka iba irimo iragenda. Akaza yirukanka agerageza kugira ngo atabare, akahita yinjira muri ya modoka, iri kugenda. Ese biraza kugenda gute? Komeza ukurikira agafilime kacu uraza kwigiramo byinshi. Nuko ako kanya wa mwana ahita amushyira muri ya modoka. Eva bari kurira rwose avuga ati mwana wanjye ntabwo bishoboka yuko rwose ushobora kuba wapfa, ikintu nshaka ni ukuguha ubuzima bwiza. Gusa ako kanya barimo umukobwa rwose urimo uragenda wambaye ikanzu utwaye iyo modoka, bamwita Claire. Nuko ako kanya
Eva akahita ava muri ya modoka agasigamo wa mwana. Ese biraza kugenda gute? Tega amatwi urebe iyi filime ntigucike. Nuko bahita batwereka noneho Claire wari ugiye no mu bukwe, wari ugiye gukora ubukwe, ageze aho agomba gukorera ubukwe akavuga ati rwose igihe nagitegereje igihe kinini kingiranwe n'umugabo wanjye akaramata. Yajya kumva hari umwana uri gusakuza akavuga ati se uwo mwana ni uwahe ko ntari ni uwahehe? Yajya kureba agasanga umwana ari mu modoka inyuma akavuga ati uyu mwana yageze mate? Akavuga ati noneho ibi ndabigenza nte? Uyu mwana yaturutse hehe? Ako kanya Claire ahita afungura imodoka inyuma yiwe akahita avanamo ka kana kaba kari kurira cyane, kaba kari kurira avuga ati wa mwana we kuko ninde wagutaye aha hantu koko? Ese ubu koko ubu si ubugome? Akana bari bwo kakivuka rwose. Nuko Claire agakomeza kuvuga ati kuko mama wawe ari hehe? Ababyeyi bawe bari hehe? Akavuga ati okay, reka nze mfunge njye gushaka uburyo nkwambika nkwiteho. Ako kanya hahita haza umugore akavuga ati uwo mwana umuvanye he ko nzi ko wari ugiye gukora ubukwe Claire? Ati uwo mwana wamubyaye ryari? Ibi bintu ntabwo twabyihanganira. Ni gute ukora ubukwe ufite n'umwana mutoya bingana gutyo tuzi ko wari umukobwa? Nuko Claire akavuga ati oya ariko ntabwo ari cyo kibazo, uyu mwana nanjye mukuye ahangaha mu modoka sinzi uburyo yahageze, rwose wica kunshinja umwana. Ako kanya Claire akavuga ati se ndabigenza gute? Ibi bintu ndaza kubikora gute? Nuko Claire akavuga ati ese nta n'ababyeyi bawe bari hano hafi kweri? Se umubyeyi nawe uta umwana mu nzira bigenda koko aba yabigenje ate koko? Abatekereza iki? Nuko Claire ahita ava aho hantu yarageze bari bagiye gukorera ubukwe akihangana akahita asubira mu rugo kuko ntabwo yajyana umwana mu bukwe. Nuko akagenda ashakisha ababyeyi be, yaza kureba agasanga hari umugore uri kurira. Eva bari kurira yamusize ku muhanda. Claire akahita abona Eva ahantu yicaye ari kurira, akahita avuga ati uko byasa kose uyu mwana ashobora kuba ari uwuriya mugore, ashobora kuba ari uwe rwose. Claire akahita asohoka muri ya modoka, yamara gusohokamo agasanga Eva ari kurira, ndetse Claire ahita asohokana wa mwana ubona ko rwose Claire agiye gukora ubukwe. Eva yihebye akabona wa mwana aramugarukiye ati se uyu mwana yaba ari uwawe? Claire ariko abwira Eva ati yego ni uwanjye ariko nta bushobozi mfite, ndetse barashaka no kumwica kandi nanjye baranyica ninkomeza ko bamufite. Nuko Claire akabwira Eva ati none se iki ntabwo ari cyo gisubizo cy'uyu muti? Ati wowe fata umwana turashaka uburyo tujya kuri polisi. Nuko Eva agakomeza gusaba imbabazi avuga yuko uyu mwana n'abamufite baraza kumwica ndetse nawe bakamwica. Nuko Claire akamubwira ati icyo wose iyo muti w'ikibazo rwose, niba bikunda ngwino tujyane rwose ngenda gufasha. None se uyu mwana ni gute bishoboka yuko bashaka kumwica nta kintu na kimwe abazi? Ariko ngwino tujye nawe tujyane, nkujyane kwa muganga ndetse nkwiteho. Nuko ako kanya Claire n'umutima mwiza amwinjiza muri ya modoka bakahita bagenda. Noneho bakiva kwa muganga ahita amugeza mu rugo. Nuko Eva akavuga ati nukuri urakoze, gusa hari umugabo washaka kwica uyu mwana rwose ni inzirakarengane kandi nta kibazo rwose nanjye akanyica. Nuko Claire akavuga ati rwose uyu mwana ni mwiza, ariko nanjye mfite ahantu naringiye mu bukwe bwanjye rwose, wumve ngo ubu ngubu nakererewe. Ariko Claire akomeza kubwira Eva ati nakererewe cyane rwose kuko ariko nta kibazo ngufashije byazangiriye akamaro. Ako kanya Eva akomeza kurira avuga ati sha rwose ibintu bimbayeho nanjye sinzi, ese buri Imana irankunda? Ariko Eva akomeza avuga ati rwose ibi bintu ntabwo ari ibintu bibereye, ntabwo bimbereye rwose. Ako kanya akomeza kumuganiriza inkuru ukuntu byagenze.
Olivier tugaruye gato ukuntu byagenze, ako kanya Olivier aba ari kuri telefone akavuga ati ngiye kubona akazi rwose, nanjye mbona amafaranga nk'abandi mve muri ubu bukene. Ako kanya Eva ahita yinjira babana na Olivier, babana nk'umugore n'umugabo. Ako kanya Eva akaza aseka avuga ati none se wabonye akazi umugabo mwiza? Ako kanya rwose Olivier akavuga ati nabonye akazi ariko rwose ngewe ndumva sinzi, ariko ndumva tudashobora kuzabana. Ako kanya Eva abamuzaniye inkuru nziza ko atwite. Ako kanya Olivier akahita abona, akahita atungurwa ati ugiye kubyara? Ntabwo ibyo bintu nari mbyize rwose, ugiye kubyara? Ako kanya rwose Eva ubona ko ari ibintu bimushimishije. Ako kanya Olivier akavuga ati n'umutwe wawe urumva byakunda yuko ushobora kubyara koko? Ntabwo bishoboka rwose. Ako kanya ahita amusoma akavuga ati uyu mwana rwose tuzamukuramo, nta kibazo rwose, reka tubane dushaka amafaranga. Ariko Olivier akomeza kubwira Eva reka tubane dushaka amafaranga, ibintu byo kubyara bizaza nyuma. Ako kanya Eva ahita atangira kubabara kuko aba yishimye avuga ati tugiye kubyara natwe tubone umwana. Ako kanya rwose Eva akomeza avuga ati ntabwo umwana wanjye namukuramo rwose, ngewe nzamurera. Nuko Olivier akavuga ati ibyo bintu bishaka ahantu uba ubishyize rwose, ibyo bintu rwose uyega umwana ni mwiza, ariko byaba byiza tumukuyemo noneho tukazabyara twamaze kubona amafaranga, sibyo? Ako kanya batugarura bagiye kwa muganga ndetse bakazana ibipapuro by'ukuntu umwana ameze. Ako kanya akabizana mu rugo. Eva ababizanye mu rugo agasanga rwose umwana ageze na kure. Nuko Olivier akahita aza akavuga ati ese byagenze bite kwa muganga? Ati ntoya nta kibazo, nasanze bimeze neza, bampaye n'impapuro zo kwa muganga banyereka ukuntu umwana ameze, ariko rwose niba bikunda uyu mwana tugomba kuzamubyara rwose, nta gahunda yo kumukuramo. Ariko Eva akomeza kuvuga, Olivier akavuga ati ariko twabyumvikanyeho. Eva akomeza ambwira ati wambabariye, njye ndashaka umwana, ndashaka kurera, ndi kumwe n'umugabo mwiza ndetse ndi kumwe n'umwana wacu tunezerewe tumeze neza. Nuko Olivier akomeza kumubwira ati nibyo wifuza koko, gusa ukabona ko rwose ari kumubwira nabi, ari kubwira nabi Eva akababara cyane akibaza uburyo azabigenzamo. Ati se nzabigenza nti kugira ngo mbyare uyu mwana ko noneho umwana ageze mu mezi makuru? Akifata mu gahanga akavuga ati rwose sinzi ukuntu nzabigenza. Akomeza kureba umwana we ko ageze kure, ageze no mu mezi makuru. Nuko iminsi yagiye yicuma, nuko bahita batugora ku munsi w'ubu ngubu w'ukuntu Olivier yaraje asanga umwana wiwe rwose asanga umugore we Eva aratwite nk'uko nk'ibisanzwe. Uwo munsi yari umunsi wo gukuramo iyo nda rwose ntibazayibyare. Ako kanya Olivier aba arimo arambara karuvati avuga ati uyu munsi ntago nshaka ko uwica, ikintu nshaka ni uko ugiye kugenda ukajyana umwana kumukurishamo iyo nda. Yajya kureba agasanga umwana, Olivier yajya no kureba agasanga wa mwana asa nk'ufite ikibazo. Nuko ako kanya Olivier ahita asunika Eva ati ibi ni ibiki waba ugiye gukora? Ni gute wabyara umwana umeze gutya? Ntabwo bishoboka. Umwana ufite ikibazo cyo kutavuga, ntabwo bishoboka, nta nubwo byanakunda. Ako kanya Olivier asunika Eva akamubwira ati ntabwo bishoboka yuko uyu mwana ugomba kumubyara, tugiye kumukuramo aka kanya, ntabwo ugiye guhita umukuramo. Ako kanya Eva akavuga ati ntibishoboka, zana uwo mwana tumukuremo. Ako kanya Eva akamwiyaka akahita yirukanka. Nuko Olivier nawe akavuga ati ntabwo nshobora kuncika. Ni nako byagenze, barimo araganiriza inkuru Claire uburyo byagenze kugira ngo
bigende gutya ndetse n'umwana bibe bimeze gutya. Akomeza kumuganiriza inkuru rwose, akamubwira ati rwose duhura n'ibibazo ariko ibyo wowe wahuye nabyo rwose ni ibibazo bikomeye cyane. Nuko Claire akomeza kuba ateruye umwana ndetse na Eva akomeza kureba umwana wiwe yabyaye, avuga ati ni umwana mwiza. Ako kanya Claire ahita amwereka ifoto ati uriya muntu, uriya niwe nawe tugiye gushyingiranwa. Akanya Claire Eva akahita areba iyo foto, akavuga ati kizana ndebe umuntu mugiye gushyingiranwa. Nuko Claire akahita amwereka ifoto, uyu niwe sheri wanjye tugiye gushyingiranwa. Yareba neza Eva, yareba neza akahita agwa mu kantu, akahita amubwira ati uyu niwe mugabo wanjye. Nuko Claire akavuga ati wasaze. Nuko Eva akahita avuga ati rwose uyu niwe mugabo wanteye inda, nyine akaba yarabigenje gutya inshuro zose, ese ubundi yabikoze ryari? Nuko Claire akagwa mu kantu akavuga ati se koko seriye niwe? Ko bintunguye, seriye uyu niwe mugabo wagukoze ibi bintu? Ati ntibishoboka. Ariko Claire akomeza kuvuga ati ntibishoboka, iyi mbwa ibintu yankoreye, reka nze ndaje nkwereke. Ako kanya rwose Eva akomeza kumubwira ati uyu niwe rwose. Bakahita batugarura ku rusengero rwose, ubona ko Olivier ategereje umukunzi wiwe ngo bakore ubukwe. Nuko ako kanya Claire akahita yinjira mu rusengero n'akana gateruye. Noneho Olivier, abantu bose bari mu mahonga bagatungurwa ati uyu mwana umuzanye mu biki? Bose akavuga ati none se wabyaye ryari? Ako kanya Claire yinjira mu rusengero afite umwana. Noneho Olivier akavuga ati uwo mwana yavuye he? Uwo mwana ni uwande? Ko ibyo bintu utigeze wimbwira ko wabyaye, uwo mwana avuye hehe? Ako kanya Eva akahita avuga ati uyu mwana ni uwawe, ntago wari kunyina imitwe ingana gutya ufite umwana ungana gutya. Ako kanya Olivier bikahita bimucanga uburyo byagenzemo. Nuko Claire akomeza kubwira Olivier ati n'undi munsi ntuzongere kubeshya, ntuzongere gushaka kwica umwana w'umukobwa ndetse n'umwana twita. Ako kanya polisi ikahita ihagera ndetse na Eva akaba ahahari. Nuko abantu bari batashye ubwo bukwe bose bakahita bumerwa. Nuko Olivier akavuga ati isi ibi bintu ni uku nguku twaboko ugashaka kunteza polisi gutya? Nuko Claire agakomeza avuga ati ceceka aho ngaho, urabona nta muntu ukurimo, warajugunye umwana ndetse ugashaka kwica umugore wawe ngo dushyingiranwe. Njye nawe ntabwo twashyingiranwa, ntibishoboka, ukwiriye gufungwa, nta mugabo ukurimo. Ariko Claire akomeza kuvuga, izi ni zimwe muri filime ziba zirimo inyigisho. Ako kanya Olivier bahita bamufata bakamufunga polisi. Avuga ati ntago wabinkora, ntago wakora ibintu nk'ibi ngibi, ntago njye ngomba gufungwa. Nuko Claire ndetse na Eva bakomeza kumutuka. Nuko ako kanya bari mu rusengero bose bakarira, bibaza uburyo rwose uyu mugabo yaragiye gukora ubukwe afite umwana yaragiye kwica. Ako kanya polisi ikahita ibafunga. Nuko agafilime kacu nuko kaba karenze, mwigiyemo ibintu byinshi. Kora subscribe kuri iyi channel ujye ukomeza ukurikira udufilime nk'utu ngutu. Kora subscribe ndetse na share, wandike muri comments twakora izihe filime, ese muri izi filime zacu wigiyemo iki, ese wakunze iki? Ni ibintu byiza cyane kuba wabivuga kandi natwe biradufasha. Nuko ako kanya rwose Claire akomeza kubwira ati uyu mwana ni mwiza, byaba byiza arata umureze.